Okay, nijyewe utangira. tangira. Ntago njya muri titre, reka njye ku cyambere. Principe généraux ni amahame rusange. Les partis reconnaissent qu'une paix durable constitue le solde indispensable à la construction d'une nation unie, prospère et sécurisée au bénéfice du peuple de la République démocratique du Congo. Baravuga ngo impande zombi ziremeranya ko amahoro arambye ariyo agize umusingi utapfa kuboneka, umusingi w'ibanze mu kubaka igihugu gishize hamwe, gikize kandi gifite umutekano, byose bijyana inyungu ku muturage wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Utyo komerezaho. En référence aux principes fondamentaux de la Constitution de la RDC, à la Charte de l'Union africaine, à la Charte des Nations Unies et à ses résolutions pertinentes, ainsi qu'au droit international, les partis réaffirment leur engagement à résoudre le conflit par des moyens pacifiques dans le but de protéger les populations civiles. Ati rero twitaye cyangwa se tugendeye ku mahame yibanze agenwa n'itegeko nshinga rya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, tukajya ku masezerano ya Afurika yunze ubumwe, tukajya no ku masezerano agiye atandukanye y'umuryango w'abibumbye, ndetse no ku myanzuro izo nzego zose zagiye zifata, tukajya no ku biteganwa n'uburenganzira bwa muntu ku rwego mpuzamahanga, uburenganzira mpuzamahanga. Impande zombi ziyemeje, zongeye kwemera ko ziyemeje guhagarika cyangwa se gukemura ikibazo cy'intambara, konfuri buriya amakimbirane, mu buryo bunyuze mu mahoro, bagamije kurinda abaturage b'abasivili. Hanyuma buriya mwabibonyemo hariya ko harimo ese résolution pertinente, ko za nzego zose tumaze kuvuga hariya n'imyanzuro zagiye zifata birebana n'iki kibazo ntimuze kubyirengagiza. Les partis s'engagent à coopérer pleinement avec les organisations régionales et internationales en vue d'assurer la protection des civils et de soutenir la mise en œuvre de la présence des déclarations de principe, de la présente déclaration de principe. Baravuga ngo impande zombi nanone ziyemeje gukorana mu buryo bwuzuye n'inzego zo ku rwego rw'akarere ndetse n'izindi nzego zo ku rwego mpuzamahanga, kugira ngo bashobore bashyireho irindwa d'assurer la protection des civils, irindwa ry'abaturage, ndetse no gushyigikira ishyirwa mu bikorwa ry'aya mahame turi kuvuga haka kanya. Les partis conviennent de privilégier la voie du dialogue et de la négociation pour régler les différends, renonçant à l'usage de la force, à route rhétorique hostile, conformément au cadre conjoint EAC SADC tel qu'adopté par l'Union africaine. Ati izi mpande zombi nanone zemeranyije yuko zigomba gushyira imbere inzira y'ibiganiro ndetse no gukomeza n'ibiganiro negociation, kugira ngo babe bakemura ibibazo bafitanye ndetse bakareka renonce, bakava burundu ku nzira zo gukoreshwa kw'imbaraga cyangwa se igisirikari, ari n'ibindi bikorwa ibyo ari byo byose biganisha ku ntambara bigendanye n'ibyateganywaga n'imyanzuro ya EAC na SADC, ya nama ya EAC na SADC, kandi yemejwe inakirwa n'ubumwe bwa Afurika. Les partis expriment leur volonté de dépasser les rancœurs du passé et de s'engager dans une nouvelle ère de compréhension mutuelle, de coexistence pacifique et de stabilité durable. Ati impande zombi muri makeya zagaragaje ubushake bw'uko zarenga ibibazo byaziranze cyangwa se amakimbirane yabaranze mu hashize, ahubwo bakiyemeza kujya ku nzira nshyashya mu kiragano gishya cy'ubwumvane bwa magirirane
comprehension mutuelle ndetse no guturana mu buryo coexistence no kubana mu buryo bw'amahoro n'umutuzo birambye. Les parties encore ako kantu gasurinye yego coexistence pacifique yego nako kararemereye coexistence pacifique hari n'undi ugomba kuhaba kandi bakabana mu mahoro urumva. Les parties s'engagent à surmonter les divisions qui affaiblissent l'unité nationale, à œuvrer pour l'amélioration des conditions de vie des populations et à rejeter. uretse hari amaterima agiye akomeye Jonathan tugenda dusurinyaho kubera ko wenda umwanya ntuza kudukundira uko bijyamo cyane urumva ati impande zombi ziyemeje kurenga urumva de surmonter les divisions qui affaiblissent l'unité nationale yego n'ivangura ubwo byemejwe ko ivangura urumva no gucukubira bihari yego ubwo barabanje bemera ko bihari yego ati ibyo byose rero nibimara gukemuka nibyo bizatuma noneho abantu bakorera hamwe mu gutuma urugero rw'imibereho rwazamurwa ku baturage ndetse no kujugunya kure cyangwa kwitandukanya toute forme de discours de haine. Discours haineux, ubwo ni na discours de haine, c'est la même chose. Imvugo mbibarwango. Mbibarwango ou déshumanisant. Yambura zambura bamwe ubumuntu. Urumva? Dans une perspective de paix et de réconciliation. Hagamijwe kubaka amahoro n'ubwiyunge. Les partis réaffirment également l'attachement à l'intégralité territoriale. ntabwo ari integralité yego ntabwo ari integralité. Attachement à l'intégrité territoriale et à la souveraineté de la RDC. aho naho kahasurinye urumva impande zombi integrité territoriale igihugu cyose uko cyakabaye urabyumva ubutaka bwose uko bwakabaye bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni ntakorwaho urumva ara souveraineté de la RDC kandi bifite souveraineté n'iki ni ubusugire ariko hejuru wabihuza na za zindi twabonye za coexistence n'iki byose. Coexistence ntabwo ikuraho integrité territoriale cyangwa se rwose ariko ubwo no kubinota nyine umuntu akabishyira mu ipaki imwe Derek akaza kubidusasanurira. Okay, katujye ku ngingo ya kabiri iravuga self permanent ni ihagarikwa rya mitutu mu buryo burambye buhoraho. akanyuma ariko ntabwo gasome. Les partis réitèrent les engagements dans leur déclaration conjointe du 23 avril 2025. iki se cyagiye bahagarikaga ya ntambara ya warikare 23 yego ni cyagiye ni igihe M23 yasohoraga self ku ruhande rwayo yego ntabwo ari ku ruhande rwayo babyumvikanyeho bombi ko bahagaritse intambara bagira n'ibiki kwa gutukana no kuvuga ko bamwe ari pante na kokiye bivamo n'ibiki byose. Itangazo risomwa igoma rinasoma kuri televiziyo ya RTNC n'umuvugizi w'ingabo yego nibyo. Reka rero tujya rero muri Kinshasa nabo barendosinga nako no hakurya twariko turindosinga nayo twindosinze twebwe yego nabonye itangazo ubwo naryo byari byose arariduha. Self rero iravugwamo iki? Les partis reconnaissent que la paix, la sécurité et la stabilité sont des conditions indispensables au développement et à l'amélioration des conditions de vie des populations, à la préservation de la dignité humaine. Ati impande zombi ziremeranya yuko amahoro, umutekano ndetse n'umutuzo cyangwa se umudendezo ari ibintu ndakorwaho cyangwa se by'ingenzi cyane kugira ngo habeho iterambere, kuba kwiza, ubuzima buhinduka bwiza. Ikintu kiri indispensable ni ikibanze, ni ikibanze yego kidahari bitashoboka yego noneho rero akaba ari byo bishobora guhindura imibereho y'abaturage hagamijwe ariko nanone biri no mu bijyanwa mu mujyo wo kurinda no kubaha muntu ubudahangarwa bwa muntu yego. Les partis réaffirment leur engagement en faveur d'un cessez-le-feu permanent
qui inclut l'interdiction des actes suivants. Ati impande zombi zemeranyije ukwiyemeza ko hagiye guhagarara ibya mututu oya ntabwo ari mututu agahenge gahoraho byemeje agahenge gahoraho kagizwe n'ibi bikurikira icya mbere kidusomere les attaques de toute nature aérienne terrestre maritime ou lacustre urakoze cyane ainsi que tout acte de sabotage. kuvuga ngo ibitero byose biturutse mu kirere ku butaka mu nyanja cyangwa se mu biyaga urumva mu mazi n'ibindi byose byateza imyivumbagatanyo yego la diffusion de propagande haineuse ou incita à la violence. aho banza akantu ka propagande y'amagambo yo abiburwango banza ko karatinzweho cyane ati itangazwa rya propaganda isakazwa diffusion isakazwa isakazwa urumva ry'ubukangurambaga mbibarwango urumva cyangwa se buhamagarira rubanda kugira inabi abandi la violence. icya gatatu ni toute tentative de conquête ou de modification des positions par la force sur l'autel. ibi bishatse kuvuga ngo iki bisobanuke kuko iriya determinate politike ahubwo igifaransa kigira amagambo menshi iki ibyo turabizi ariko igifaransa kigira amagambo menshi turabimenyereye buriya akayihayira ko ariko kose uzi ukuntu kirondogora akayihayira ko ariko kose ko kuba wafata ubundi butaka ngo ubwomeke ako nako ku ngufu muri twa tuntu turimo kunota urumva aka nako kanote urumva toute tentative de conquête ou de modification de position par la force sur terre ni ukuvuga ngo muri ka gahenge urumva ntihagire uhirahira yafata ahandi konkete urumva cyangwa se ahindura imbago urumva zahari akoresheje ingufu ni ukuvuga ngo turabanza twemera birareba bombi kuko bombi yes turabanza kwemera ko buri ruhande rufite aho ruri yego ntawemere ariko ntagire upazura cyangwa se ngo agire icyo ahindura ahari ufite iki ubwo niba aya masezerano yanasinywe ubundi hari umusirikare uri mutera intambwe agana imbere yakagombye kugumaho nka sitati yego cyangwa se ugasubira inyuma yakagumaho nka sitati yasubira inyuma kugera mu mbibi zabo zizwe hanyuma rero barakomeza bavuga ngo les partis s'engagent à faire en sorte que le cessez-le-feu s'applique à toutes les forces impliquées dans le conflit. urabyumva toutes les forces yego ati ako gahenge karareba ingabo zose ziri muri ayo makimbirane un mécanisme conjoint de surveillance urebye hariya ziriya ngabo urimo uvuga hariya arakomeza cyane ingabo zose kubera ko hejuru hari ibice bibiri runaka na runaka bafite amapozisiyo aha rwanzika ariko baje gusanga bidahagije bati birareba ufite ingabo zose bitandukanye n'ingabo zombi yego nawe ntuze kutuvanga witonde ubyitondemo bigendemo buhoro ingabo se ingabo zose yego zirarebwa n'ibi ni ukuvuga ngo ahubwo bishatse kuvuga ngo n'abari muri izi gahunda cyangwa se bagaragaye muri aya makimbirane ya hariya not necessary abo turi kumwe ahangaha mu masezerano namwe birabareba hari ingabo ariko zitajya zumva zo zitwa ntuza wazarendo zo zirabati nta ruhande dushamikiyeho ase FDNB buriya oye zo byibuze FDNB hari aho bakomaga baba bati mukurikiza ibyo twavuze muri iki gihe iyo PDF si muri iyo zone. Un mécanisme conjoint de surveillance et de vérification sera mis en place en fait de définir les modalités de cessez-le-feu et de garantir la mise en œuvre effective. Ati hagomba kujyaho uburyo buhuriweho bwo kugenzura gukomeza kugenzura niba hazashyirwaho uburyo bwo bugenzuzi. akantu k'iterabwoba nako kaba ari ngombwa akantu k'agatugu n'agaterabwoba kaba ari ngombwa kati kandi ntimugire ngo ni amagambo turimo tuvuga gusa hagomba gushyirwaho uburyo ibyo tubasabye tureba ko bishyirwa mu bikorwa kugira ngo hajyeho
ariko nibyo kuko ibyo yari byarananiranye byabaye ibyo Derika bikunda kubi Mu gihe cy'agahenge ko mu akantu k'agatugu ni ngombwa mu gihe cy'agahenge ko mu kwa munani Katarimo. k'umwaka ushizeho banongereho bati ijisho ryacu kandi riranahari rirebana hose Yeah. ndakumenyesha ko ku gatutu iyo katabamo ntabwo tuba dufite iyi pepa turi gusoma Bityo, komeza les partis conviennent de s'abstenir de toute action, déclaration ou comportement pouvant compromettre le bon déroulement du processus de cessez-le-feu. Ati impande zombi zemeranye yuko zizifata zikirinda ibintu ibyo ari byo byose cyangwa se amagambo yatangazwa ashobora kuburizamo cyangwa se kubangamira ishyirwa mu bikorwa ry'aka gahenge. Icya gatatu, mesure de confiance rero, ingamba z'ubwumvane ingamba ngaruracyizere les partis s'engagent à prendre les initiatives concrètes visant à rassurer la population de la République démocratique du Congo et à créer un climat favorable à un dialogue constructif en vue de parvenir à une paix durable. ati rero urumva impande zombi zemeranyijwe ko urumva zigiye gukora initiative concrete Ni zigiye ibikorwa bifatika. zigiye kugaragaza ibikorwa bifatika biha icyizere abaturage ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi birema umwuka nyawo ukwiriye wo kuzana wo gutangiza ibiganiro byubaka kugira ngo hagerwe ku mahoro arambye. Les partis reconnaissent l'importance et l'urgence de la mise en œuvre de chaque mesure de confiance, soulignant leur rôle déterminant dans le renforcement de la confiance mutuelle et la suite du processus de paix. Ati impande zombi ziragaragaza uburyo biri ngombwa cyane ndetse binihutirwa wumvishe deri ukanuka irijanse wakumvishe Yego. birihutirwa l'importance biri ngombwa Yego. l'urgence birakenewe byihutirwa kuba hashyirwa mu bikorwa buri ruhande harya twavuze muri urugamba confiance yego ingamba ngaruracyizere Yego. imwe kuri imwe bikwiye kwihutishwa kuko bizagira uruhare rukomeye kuko bikenewe ko mbere y'ikiganiro abantu babanza kugirana ubwumvane Yego. confiance mutuelle bagomba kubanza kugirana ubwumvane hanyuma gahunda ijya gushaka amahoro ikabona yatangira. mu yandi magambo ntabwo ingamba zo kujya gushaka amahoro zashoboka mutabanje kumva mubanze muteretane yandi magambo les partis kandi muteretane wumve nawe wumve uburyo amasezerano n'abakomeye Derike muteretane by'agahato kuko birihutirwa mwieranje mwemerane mwieranje muteretane kuko ubukwe ni ngombwa ubukwe ni ngombwa ariko j'aimerais ça. Les partis s'engagent à instaurer les conditions nécessaires à l'application effective de ces mesures notamment. Ati impande zombi ziyemeje kuba zashyiraho imijyo condition umwuka ukenewe kugira ngo izi ngamba zishyirwe mu bikorwa. Rega ni gahunda umwe muri wa mwuka ni gahunda yo kuvuga ngo urumva impande zombi zumvikanye ko zigomba guteretana by'ingufu. Okay. Turabyemeye mwidishye. La mise en place avec la facilitation du comité international de la Croix-Rouge hagomba gushyirwaho imikoranire cyangwa se igisa n'ubuhuza cyangwa facilitateur ubwo nawe ni nk'umuhuza dayeri wa Croix-Rouge kandi biri mu mategeko ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kugira ngo hashyirweho uburyo butegurwamo ukurekurwa kw'imfungwa urumva zafashwe urumva l'intérêt détenu par l'une ou l'autre de partie kugira ngo habeho mu by'ukuri ihanahana ry'imfungwa hagati y'impande zombi. Yego. Restauration rero de l'autorité gouvernementale yiyangingo ya kane Jonathan kuvuga urumva uyisoma inyuguti ku yindi kandi uyisoma mu nyuguti ku yindi kubera ko atasi ingingo yitondere. Yego. Ibimenyetso biratwereka ko kuvugishwa kuri iyi ngingo
bitihanganirwa byanatuma usubira ku ijambo cyangwa se ukarotira parole witonde. ni 20 ariko hagati y'iyo 20 handitsemo ibintu byinshi cyane bitagaragara ko hano. Les partis reconnaissent que la restauration de l'autorité de l'État. itonde genda ijambo ku rindi. Yego. Les partis reconnaissent, impande zombi ziremera ko hagomba kubaho isubizwa mu myanya y'ubutegetsi, isubizwaho ry'ubutegetsi bwa leta. isubizwa ry'ubutegetsi bwa leta. Aha. Oya, ubutegetsi bwa leta uraza kuvanga tutaza kuvanga abantu, urumva. L'autorité de l'État, l'autorité de l'État ni iki? Ububasha bwa leta. Yego. Et la conséquence logique au règlement efficace des causes du conflit à travers un accord de paix durable. Ububasha bwa leta bugarurwe ni restauration. Yego. Urabyumva? Bibe nk'ingaruka cyangwa se nk'umusaruro. Urumva? ahubwo niyo ngaruka. Urumva? No kuvuga ngo impande zombi zemeranyijwe ko ukugaruka k'ububasha bwa leta ari ingaruka zumvikana ari ingaruka zumvikana zikurikira cyangwa se la conséquence. Conséquence ni igituruka ku kindi. Ni ingaruka. Turabyumvikana, zigomba kuba ingaruka zumvikana zo gukemura. Efficace ni iki mu buryo ntashidikanywaho, niko navuga nge. Urumva? Bwo gukemura mu buryo bwa nyabwo ntashidikanywaho impamvu z'amakimbirane. kugira ngo usubiremo iyo nteruro. Yego. Urumva ibyo ko nabyo yateye biri ikibazo. mekaniko. Babikorera ubwendere. Nta kibazo, biri mekaniko. Izitari politike rero ngewe nakubeshye nakwisabira minafete yacu, kuko tariki 27 z'ukwezi kwa gatandatu na tariki 19 z'ukwezi kwa karindwi zitweretse ko mu mujyo n'amaterime ya politike hari ibyo minafete dufashije yadusobanurira twahugurwamo kugira ngo birakomeye. Terime politike mbonye muri ayo masezerano ahangaha sinari nakazibonye. Les partis reconnaissent que, urumva, impande zombi zemeranyijwe ko, urumva, la restauration de l'autorité de l'État, ukugarurwa k'ububasha bwa leta, et la conséquence ari inkurikizi logique, urumva, ari inkurikizi yumvikana au règlement efficace zikurikira ugukemura amakimbirane, zikurikira urumva ugukemura impamvu z'amakimbirane à travers un accord de paix durable binyuze mu masezerano y'amahoro arambye. mu buryo buvunaguye gusubiza leta ububasha nicyo kintu cyonyine cyumvikana mu rwego rwo kugira ngo amakimbirane arangire habeho amahoro arambye. Oya, si cyo bishatse kuvuga. Ahubwo icyo bishatse kuvuga ni ikihe? Urumva? Icyo bishatse kuvuga hariya muri ya magambo, hariya cya gifaransa noneho cyagerageje guhina cyangwa se uwashyizemo iriya ngingo ni umuhanga. Yavuze ko mu by'ukuri impande zumvikanye ko, urumva, nyuma yo gukemura mu buryo bwumvikanye amakimbirane, urumva, bizagaragazwa n'amasezerano y'amahoro. Urabyumva? Autorité cyangwa se ububasha bwa leta bukabona kugaruka. Impande zombi ziremeranya. They acknowledge. Ufite icyongereza? Yes. Gisome twumve. The parties acknowledge that the restoration of the government authorities is the logical. Yes. Is the logical consequence. Yes. Yes. Gusubiza leta ububasha nibyo bintu byonyine bitanga umusaruro wumvikana, ikintu cyumvikana kiri logical. No. Ariko ngewe icyo logical consequence. Urumva? Logical consequence bishatse kuvuga iki? Consequence logique. Urumva? Ni ukuvuga ngo c'est la conséquence logique. Urumva? Nicyo gituruka mu buryo bwumvikana. Urumva? Bizaturuka mu buryo bwumvikana.
none se habanza ariko ngewe ikibanza ni icyo ngicyo rero ntabwo ndi Habanza kugaragaza restoration. ikibanza ni icyo ngicyo ni ugusubizaho ubutegetsi bwa leta. yes yego Ibyo Jado, urimo ntabwo kuvuga, ntabwo hano nemera hari yuko usanga. uri kujya Kuko mu niko barimo nzagihe kuvuga. Aha. kandi hariya terime yaba mu cyongereza cyangwa mu gifaransa Iravuga yuko birimo bumvikana. byumvikanwe kandi bigomba They have ibi ni acknowledged, ingaruka zihe bumvikanye ntabwo ko bizaba leta ingaruka. isubizwa ububasha kuko ari wo nicyo kintu cyonyine gitanga umusaruro ugaragara. Yego. mu yandi magambo ntibyakumvikana ukuntu twaba turi gushaka ngo amahoro arambye kandi leta nta bubasha leta idafite ububasha ku gihugu cyose. Yego. Mubanze muduhaho mugenzure kuko niyo mpamvu gashoza sorry ntambara. ndabusanya namwe Niyo mpamvu gashoza ntambara. ndabusanya namwe Reka nitugere imbere. ahantu mbusanya abantu namwe banditse iyi nteruro Urumva? n'impamvu yabo baba babizi ko attention Abayanditse se ni bande? sibyo la restauration de l'autorité de l'État kuko interuro niyo nteruro yateye ikibazo Yego. niyo mpamvu uwashaka yayitindaho Uzi sibyo Jado, ariko- c'est la conséquence logique sibyo Hari ikibazo kijya kibaho Jado. c'est pas la cause logique Umva Jado. c'est la conséquence logique Hari ikibazo kijya kibaho mu gihe No. cy'isinywa ry'amasezerano. Gusubiza Cyangwa se mu gihe izine. cyo gukora inyandiko y'ibiganiro byari bigamije ubwumvikane runaka. Sibyo? Hari umwanditsi bafite hariya. Hari n'abari kuganira bameze gutya. Uwanditse we yambaye kasike nk'iyarunamye ari kwandika. Hakaba ubwo rimwe na rimwe iyo barangije kwandika nka Masad Buros wagiye ugaragara ahantu hose afata impapuro akazibasomera hariya ati dore rero incamake y'abirya mwaganira byose dore uko nabyanditse bagasoma bakigendera. Rimwe na rimwe abicaye barambiwe, abicaye bahaza ibyicaro cyangwa se banigendeye Yego. bakagenda mu by'ukuri ntibongere kwemeranya nta ko kuba nubwo bo- buri jambo ryanditswe baryemeranyaho nk'uko bari twabibonye barivuganyeho. mu Bujumbura ubwo hari inama ya EAC bamaze kubiganiraho kubera ko u Rwanda rusanzwe ruzi ibijya biva muri izo mparakubiri. Minisitiri w'intebe Edouard Ngire ntababwira ati mwemuretse muduhe kopi z'ibyo mwanditse mugiye kudusomera. aha Kandi nyamara bamaze icyo gihe PM Edouard Ngirente bari kubisoma Jonathan. twese tubona abari bicaye aho barimo ba Ruto barimo ba Rebeka Kadaga n'abandi ntabwo bametirizaga ibyaganiriye. Jonathan dufashe ingingo ya kabiri ya kiriya gika cya kane iradufasha gusesengura iya mbere turebe none ngewe kugira ngo isesengure neza Yego. ndayisohokamo nimara kuyisohoka kuko irumvikana Oya. ugasigarana ubumenyi Oya. nibyo Nuyisohokamo. umuntu wa mbere waza kuyentereza abantu bose bayisohotsemo urumva baduhaye ibyo bifuza kurenza kuki bari ibyanditse kuduha ibyo bifuza rero impamvu baduha ibyo birashingira ku bushobozi sibyo impamvu baduha ibyo bifuza rero ariko amarangamutima ukayakumira. erega ikintu ni kimwe aya masezerano yanatweretse ko abantu baza kubona ibyo badashaka urumva cyane cyane ko akantu k'agahato ko biroroshye kukabonamo agahato rero iyo kajemo abantu bashobora kubonamo ibyo badashaka les partis conviennent que urumva bemeranyije ko le rétablissement intégral de l'autorité de l'État urumva ukugarurwa hose k'ububasha bwa leta sur l'ensemble du territoire ku butaka du territoire national ku butaka bwose bw'igihugu est un pilier fondamental ari inkingi ya mwamba de l'accord de paix mu zigize amasezerano mu inkingi ya mwamba y'amasezerano y'amahoro. Yego. Aho turumvikana cet accord ayo masezerano y'amahoro definira niyo azashyiraho les modalités uko bizakorwa les étapes intambwe bizakorwamo et le calendrier ingengaminsi de ce processus de restauration. aha najya nakumva Yes. none Ce qui signifie que urumva c'est l'accord izagusha kuri l'établissement de l'autorité de l'État. C'est l'accord qui commence. oya nanone iyo akora ntabwo yashoboka hatabayeho kandi hari isubizwaho ry'ububasha hari logical consequence y'intambara. Reka nkwereke Logical consequence y'intambara ni iyi. reka nkwereke Ufite ahantu hacu sibyo cet accord définira yego iyi accord urumva niyo izagaragaza cet accord définira niyo izagaragaza les modalités uburyo bizakorwamo les étapes inzego bizakorwamo
ero karandiriye ingengaminsi izabigenga de so processus de restauration s'il vous plaît s'il vous plaît c'est l'accord qui va définir. kandi noneho C'est pas la restauration qui va l'accord ne dépend pas de la restauration, c'est l'accord qui va définir la restauration. oya n'ubundi ahantu nkumviye neza nuko iyo restaurant turi kuvuga iri muri accord kandi iyo accord ntirabaho. Iyo accord niyo izagena uko bizakorwa, intambwe bizacamo, ingengaminsi bizacamo de so processus de kuko hari restauration. n'abo bategeka kujya kwicara bakaganira kuri ubwo buryo bwa restauration. Erega igihe cyagenwe amasezerano babashyiriyemo igihe ntarengwa, bo ntugire ngo banabaye no kujya kubitekerezaho. Igihe iki ni kitari kintu amasezerano azasinywa. Ese kubera iki ibintu byabo bikomeza kuzamo amacenga No, icyo kiganiro umuntu wakirebye gifite bakicara mu biganiro bamazemo amasaha na live baravuga iki bavugaga icyarabu ahubwo nipimiye bakingira kugeza basoje. Umuntu uri gukora live stream ahagaritse barakubwira ko yamaza amasaha 6 birebe kuri YouTube. So umuntu uri kwandika urupapuro kuri page 3 enye uri kubihinamo ingingo kuko nashatsemo ikintu numva kuko turwanyira musaba kuba buri jambo ryose yakoresheje mu nteruro ye rigomba kuba rifite akazi karyo mara mu byo yandika. Ibibaza amagambo yavuzwe mu gihe cy'amasaha 6 hari icyo twagarukaho kuri iriya ngingo ya 4 kuko franchement turumvira mu mpande zo mu ngingo zose zabayeho mu ngingo zose zabayeho turahatina mbere ko dukomeza mu ngingo zose zabayeho iriya ya 4 tuvugishije ukuri turi kureba niyo nuwayo Kinshasa yasobanuye M23 yasobanuye Masadi Boros yaje kuyisobanura. Yego tutumvise buri ruhande reka tubijyemo twihusa ahubwo dukomeze kugeza kuri 5 dusigaranye iminota 10 n'ingahe kandi sinzi niba biri budukundire kujya mu ntuza. Retour des personnes déplacées des réfugiés irangingo ya 5 iravuga ukugaruka kw'impunzi zaba imbere mu gihugu cyangwa se zo mu bihugu byo hanze. HCR ibigizemo uruhare turabyumvikana kandi bikazakorwa hubahwa uburenganzira mpuzamahanga bwa muntu urumva n'akantu ko gutaka ubushake kajemo. Ingingo ya 6 MONUSCO et mécanisme régionaux iyi ni ingingo nsoza mu by'ukuri ntaga ahantu hari Leta Zunze Ubumwe za Amerika ahantu muri Qatar atagarutse kukubaha MONUSCO no kuyiha icyubahiro ndetse ngo na mécanisme régionaux tuzi ibyo zagejeje ahangaha ariko ni ngomba kugarukamo iyi forume y'aya masezerano cyo kimwe n'amasezerano ya Washington bagerageza ku buryo bakora ku buryo buruna kwirwamo ntihagire ubumva ko yasigaye ko yatsinzwe cyangwa se ko aya masezerano aje akura haye cyangwa se ko we yeshuwe. Urumva akaza peace agreement muri 7 ni accord de paix. Les parties reconnaissent l'importance d'un accord de paix visant à garantir la sécurité et le développement durable, la justice sociale et la protection des droits humains du peuple de la République démocratique du Congo. Les parties soulignent également que cet accord devra permettre le retour sûr et digne des réfugiés et s'attaquer aux causes profondes du conflit. Nibira twagarukaho byose mu magambo make uretse ko bavuze bati bagomba kusubira kureba impamvu muzi y'impamvu bari barahunze n'ibiki byose. Les parties s'engagent à mettre en œuvre les dispositions de la présente déclaration de principe immédiatement après sa signature et au plus tard le 29 juillet 2025. Ati impande zombi zemeje ko zigomba gushyira mu bikorwa ibizafasha mu kubaha aya masezerano cyangwa se aya mahame basinyweho kandi ibyo bikagomba kuba byakozwe bitarenze kuri 29 z'uku kwezi kwa 7. Les parties conviennent d'ouvrir des négociations directes immédiatement après la mise en œuvre des engagements contenus dans la présente déclaration de principe en vue de lancer la discussion sur un accord de paix au plus tard le 8 août 2025. Urumva impande zombi zihatirijwe kuko hano ni bisa naho hari imyanzuro zihatirijwe guhita zitangira kwicarana zigashyiraho uburyo bwo kuganira ibizaba bikubiye mu masezerano y'amahoro agomba kuzasinywa bitarenze itariki ya 8 Août.
duhere kuri 29 z'ukwa karindwi 2025 yego urumva hazaba iki hagomba kuba hashyizweho s'engage à mettre en œuvre les dispositions de la présente déclaration de principe immédiatement après sa signature et au plus tard le 29. aha rero nk'uko processus ya ntuza ya Washington yagenze aha ni hahandi noneho aya mahame urumva accord de principe cyangwa se ubwumvikane ku mahame azabagize amasezerano yabo yego bagombe kuba ya procedure y'amadraft kuyeshanja no kubiganiraho n'ibiki byari byo byose 29 bibe byasojwe noneho ku munani bitarenze tariki 8 z'ukwezi kwa munani mpaka gusinya bibe byabaye yego ati ces négociations s'inscriront dans le cadre de l'accord de paix entre la République démocratique du Congo et la République du Rwanda signé le 27 juillet 2025 ati ibyo rero bazagira ayo masezerano ubwo nyine ari muri uwo mujyo nayo yego les parties s'engagent à mener les négociations d'un accord de paix global dans un esprit de responsabilité et de coopération et de compromis avec pour objectif de parvenir à un consensus et de signer l'accord au plus tard le 17 août. Ibi ni ibijyanye na timing tutabigiyemo Jonathan tureke gutwara umwanya wawe ni indangaminsi bashyizeho igikuru kirimo wakumva nuko urumva bo indangaminsi yabo nta nubwo ifunguye irafunze bifite deadline irafunze ifite deadline ihari mu by'ukuri kuva ku ntangiro kugera ahangaha kuri karindwi ikintu cy'agahato kirimo yego ntabwo kabura okay dufashe tubona ubutumwa bwa Masad Buros mbere yuko tubona uko impande zombi zasobanuye iriya ngingo n'ubundi uwo niwe utegeka niwe mutware uwo biri inyuma ni Paturo mugabo afite akazi gakomeye niyo mpamvu buriya Trump aramwirahira aramwirahira ati ni wowe ushobokanye na bariya bantu ejo yari kuvuga ikintuza icyarabu noneho ukabona ko yisanzuye ok reka twagiye les résultats escomptés sont sans aucun doute la restauration iyo duha ubutumwa se bwe buri kuri ku rukuta rwe dufashe deri n'ubundi burasa n'ubu ngubu nabonye ntuza Stanis yateruye neza nta jambo na rimwe reka twumve ikaramu y'umwanditsi ntabwo twumva uwateruye uwuvuga hari ati y'umusemuzi zana umwanditsi muri ntabwo uhaye deri buri mu cyongereza na Didier ntabwo umuhaye umwanditsi Masad Buros yavuze ati butwibwirira dukoresha igihe neza the expected outcomes is undoubtedly the restoration of the authority of the state over its entire territory, and that is normal for any country, regarding of who the president, the administration, or the leadership is. Regardless of who the president, the administration, or the leadership is. wasakabisubije inyuma ahubwo none ko ari byo ra ati umusaruro utegerejwe nta washidikanya yuko undoubtedly the restoration of the authority utegerejwe nuko hasubiraho ububasha igihugu cyose kigomba kugengwa na leta y'ikishasa icyo dutegereje kuzavamo nta gushidikanya ni ugusubiza ububasha bw'igihugu cyose cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nk'uko byagenda ku gihugu icyo ari cyo cyose hatitawe perezida ukiyoboye ninde ubutegetsi bwe bumeze bute cyangwa ubuyobozi bwacyo bumeze bute urumva this is an issue that concerns every country but it is essential for the state to exercise control over all of its territory as this ensures security, stability and respect for the right of all citizens. Ati iyi ngingo rero ni ingingo ireba buri gihugu cyose kibaho kandi ni ingingo y'ingenzi cyane ku gihugu kugira ngo kibone uko gitegeka gukontorora gitegeka ubuso bwacyo bwose
kugira ngo gishobore kigere gutanga ku ngingo umutekano gishobore gutanga umutekano, ituze ndetse no kubaha uburenganzira bw'abaturage bose. But we know there is an ongoing conflict. Turabizi neza ko hari amakimbirane arimo kujya mbere. The situation requires dialogue. Ibirimo kuba bikeneye ibiganiro, sustained engagement in that dialogue. Gusa no kumvikana cyangwa kuza kwa bombi muri ibyo biganiro mu buryo burambye, mu buryo buhojejeho no guhozaho and perseverance n'ubundi ni kwa perseverance to reach detailed, comprehensive and inclusive agreement. Kwa guhozaho guhuza bose, ariko kugusaba kwigomwa ku byuriya gusaba wowe bitera ubutumvikana. None si byo Masad Boros avuga n'iby'ingingo ya kane ivuga mu n'ubundi biba bigomba kubamo ibyo Masad Boros avuga kugira icyo n'iby'ingingo ya kane ivuga bihura bite. Kandi ibi bintu byanabayeho i Washington, ahubwo mbona ari byo bihuye nk'amata birahura cyane rwose. Bavuga ati tuzagena amasezerano y'amahoro arimo ingingo iyi ngiyi, ati niyo nkingi ya mwambi izaba igize ayo masezerano. Ati kandi mu gice kirimo intambara cyangwa se kirimo amakimbirane birazasaba ko mugomba gushikama hamwe impande zombi mukaganira mpaka mubonye, ariko mubizi neza kaho mwicare mugira aho muhurira, ariko mubizi neza ko igikenewe muri ya timeline muri cyagiye twabahaye nyirantarengwa, igikenewe nuko ubutegetsi bugomba kuba bwashubijwe kuba bumwe. Ubutegetsi bugomba kuba bumwe, ni mwicare mugira aho muhurira. Ubutegetsi bugomba kuba ubwumwe kandi bugomba kuba leta, ubwa leta. Aha rero sibyo twavugaga, ni naho mu magambo ya Muyaya bakimara gusinya yahitaga yizeza abakongomani bose ko ubwo nayo mu 23 nyine ubwo none se niba twabanze gufata ubutegetsi kuri teritwari yose urumva ni twebwe tuzaba dutegeka, nayo mu 23 ubwo ntabwo izabikira aho hantu. Ijambo ririmo hariya rigize ku ruhande rwa Boros iryo yasorejeho niryo rizatwara umwanya munini, inclusive agreement. Ni ibyemezo twumvikanyeho ariko natwe turimo dufitemo. Ahangaha ikirimo ni ukuvuga barahita basubira muri ya ngingo iri mu masezerano ya Washington, sibyo? Bahita basubira no muri ya resolution 27 ibasaba neutralisation ya M23 nako nyine gusesa disengagement. Yego oya ni dissolution, gusenya M23. Ntabwo ari disengagement ivuga ikindi. Disengagement ivuga ikindi. Muri mwanzuro wa 2007 ho bavugaga dissolution, ni ukuvuga ngo ni ugusenya icyo kintu, iyo organisation iveho. Yego, kugira bayisenye rero, kuko Muyaya we yahise avuga ngo ikizasho ngo birakwiye ko icyo kiriya gice cyose kizaba tugomba gusubizamo PNC, dore ngibi hano FRDC and PNC justice et administration, hari mu gika cya gatatu. La déclaration de principe qui vient d'être signée à Doha avec l'AFC sous la facilitation du Qatar se fonde sur le respect strict de la constitution de la RDC et les chartes des nations. Ntabwo ndi busubiremo. Ati amasezerano amaze gusinyirwa cyangwa se amahame amaze gusinyirwa i Doha na AFC bifashijwemo na Qatar bigendeye ku itegeko nshinga rya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'ariya n'amasezerano yego amasezerano ya Washington notama ni bya binini nakubwiraga turi gusoma hari ariko ngo résolution du Conseil de sécurité notamment la résolution 2773 bavuga ati inzego mpuzamahanga nazo turazubaha n'amahame yazo ndetse n'ibyemezo zagiye zifata mu hashize notama wa mwanzuro. Yego, urumva. Hanyuma cette déclaration tient compte des lignes rouges que nous avons toujours défendues, notamment le retrait non négociable de l'AFC M23 des partis occupés, suivi du déploiement de nos institutions FRDC, PNC, justice et administration. Ati aya mahame rero yitaye ku mirongo itukura twari twaratanze mbere, harimo kuba AFC mu 23 igomba guhita yikuraho yafashe
kandi tutabiganiriye ni ukuvuga nta negosiyasiyo nta mananiza ntabwo bigirwaho impaka ntabwo bigirwaho impaka yego urumva kandi bigakurikirwa noneho no gusubiza ingabo zacu Gusubizaho na inzego za polisi leta. n'ubutabera polisi, ubutabera n'ubutegetsi bwose n'ubutegetsi bwa leta nyine yego et réconcilier plusieurs engagements clairs en faveur de la paix, de la protection des civils et de la souveraineté nationale et œuvre la voie à un accord de paix global à conclure dans les prochains jours afin de mettre fin durablement au conflit dans l'est de la RDC. Ati aya mahame arimo ukwiyemeza ndetse n'ibintu bisobanutse biganisha ku gushaka amahoro, ku kurinda abasivile ndetse n'ubusugire bw'igihugu cyose, ndetse ibi biragana mu murongo w'amahoro w'amasezerano y'amahoro twenda gusinya mu minsi mike iri imbere kugira ngo haboneke amahoro noneho mu buryo burambye no guhagarika ubushyamirane bwo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Cet objectif répond à l'aspiration profonde du président de la République de restaurer la paix dans l'est de notre pays. Ati ibintu rwose mu byumve ko biri mu mujyo n'ubushake bwa Perezida Tshisekedi bwo kugarura amahoro mu burasirazuba bw'iki gihugu. aho ntabwo wasoza intero udakeje umutware rwose waba uri minisitiri aravuga ati ibyo yabasezeranyije ntiyababeshye ibyo yari yabasezeranyije nuko atazigera aganira na bariya ariko ikigaragara ni uko noneho wabibonye ko Muyaya aravuga ati mubisome neza ndi no gusoma aya masezerano nakubwiye ati mu byo dusurinya harimo ko ibi bintu byitwa inzego mpuzamahanga n'amasharte na resolution zafatiwemo zigomba guhabwa agaciro kandi ubwo iyo ugaruye uriya mwanzuro mpita mboneraho ko ariho Muyaya nawe nyine atsimbarara akavuga ati umwanzuro niwubahwa ikibazo cyacu kizaba kibaho. uriya mwanzuro ibyo kuvuga ngo n'ibiki kubahwa ibyo wavugaga bimwe na bimwe byamaze no gupfa. umva akayikwamba araba yavuze se les autorités américaines, piloté par les autorités américaines et qui a abouti à la signature de l'accord de Washington. Nous avons procédé, si vous voulez, avec des étapes préliminaires. Et dans le cas des pourparlers avec le M23, la signature aujourd'hui de la déclaration de principe est un signe important parce qu'il indique que nous sommes dans une perspective, nous sommes dans une logique d'une recherche d'une solution durable et définitive à la problématique qui persiste à l'est de la République démocratique du Congo. Nous sommes déterminés, l'État congolais, l'État légitime est déterminé de mettre fin à l'instabilité à l'est de la République démocratique du Congo, et ce à travers un accord qui sera contraignant pour toutes les parties, comme c'est le cas avec l'accord de Washington. Et donc pour nous, c'est un pas important, c'est un pas avec des engagements clairs pour la République démocratique du Congo, mais des engagements aussi très clairs pour le M23. Merci. mu magambo makeya yavuze ati nk'uko byagenwe n'amasezerano yo kuri 27 i Washington, ati byadusabaga gutera intambwe kandi tugeze kure dutera izo ntambwe no kuganira na M23 byari biri muri uwo mujyo n'amasezerano yasinyiweyo aragaragaza intambwe nziza turi gutera tujya mu mujyo wo gushaka amahoro. Ati aya masezerano cyangwa se izi principe zigaragazamo ibyo twe dusabwa ariko hari n'ibyo M23 nayo isabwa. Mu magambo make yari aravuga ati iyi ni intambwe nziza biratwereka ko turi mu murongo wo gushaka ayo mahoro. ahubwo nsoreze hari undi mu analyste wo muri Liège yavuze ati mbabajwe nuko mu bushobozi mfite bwo kwanaliza politike y'igihugu cyacu ibintu biri kuba ntago biri mu nyungu zacu, hari abatware Liège mu Bubiligi ati bagennye agenda iri gukurikizwa ntago biri mu nyungu z'uruhande na rumwe muziganira. Tshisekedi jundi baramushije bari kumuhora aya masezerano, ndetse abatasi b'abanyamerika n'abisirayeli baramubwiye bati nutitonda baragusoza mbere y'isinywa ry'amasezerano. Yego rwose menya ibyaranze icyumweru dusoza